Mana, nkweretse Nyarudindiri, ujye umurinda imitego mibi, abashaka kumugira nabi. Mana, inzira baba barimo Nyarudindiri ujye umucisha mu yindi nzira, ntagahure nabo. Dore afite amatelefoni atatu, harimo abayashaka, abagira gute bashaka kumuvutsa ubuzima bwe bamwambuye amatelefoni. Yesu urakoze, Yesu ni wowe ugomba kumuhindura mwami, akareka ubusambanyi, akareka inzoga mwami, akajya mu murimo wawe nyagwa ku ngoma. Kandi mwami ndagushimye kuko ugenda umuhindura gahoro gahoro, waravuze ngo tubwirize guhindura n'ukwawe. Aba muri Sodoma nyamanza kujyana y'umutware. Nzovu arashaka kukubomora. Bankunda abakobwa. Ubona bagukundira iki? Kubera ubwiza n'igikundiro Imana yamaye. Reka reka. N'ubudahangarwa n'inyenyeri n'igitinyiro. Ntabwo ari uko mfite amafaranga. Ahubwo ni mfite igikundiro Imana yanyihereye. Buriya mubona Sheri mbonye abakobwa baramukunda, bamukundira amafaranga. Ntabwo bamukundira iki? Ntabwo bamukunda ubwiza nk'uko njye bankunda. Niyo mpamvu nza kukujyana kukubomoza rero. Nanjye usanga bambwira ngo ariko rero natera Nzovu azakujyane ku ndangamirwa muri Sodoma. Yemwe bantu mwese nimwitegure Yesu, ibirenge bye biri mu nzira, nimwihane ibyaha byanyu bigishoboka, nimumwegere vuba kuko umwami araze. Asante sana, reka tubasuhuze abakurikiye Wisdom TV Rwanda. Twari tumaze iminsi tudakora kubera Nzovu. Nzovu? Oui. Bimeze bite? Ni byiza. Ibintu ni amahoro? Ni wane. Nyarudindiri wamubonye? Nyarudindiri se. Ndimo kumubona. Muraho. Muraho. Nyarudindiri? Yego. Nzovu wamubonye? Namubonye. Namubonye. Rwose ndanabashuje yetu bini yihaye. Yitwa Wisdom. Wisdom. Subiramo. Wisdom. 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 Siko wagira ngo ni umwana wo muri Garidiyeni barimo kwigisha. Nzovu nakwigisha Wisdom TV. Wisdom TV. Nanjye birananiye. Wisdom TV. Wisdom. Wisdom. Nzovu amakuru y'iminsi? Ni meza. Wadusengera tugatangira? Mana ishobora byose, Mana nkunda. Nongeye nkoretse YouTube channel turimo kugaragaraho njye na Nyarudindiri. Mana ishobora byose ijye igira abasabu, igire mbese abayikunda abayireba mujye mwitera inkunga. Icyo tubasabye ni ukuyishyigikira mukora share na comment, mutibagena yanzogera na subscribe. Imana uzabukoze. Kandi Imana natwe ubwacu twaje ku byuma by'abazungu, ni ku mamoto. Nyarudindiri we azana amaguru ngo ntabwo ajya atega, ariko ntagasitare nawe, we azi ubwenge. Noneho natwe igihe uza kudusubiza mu ngo zacu, uturinde tugere mu rugo amahoro. Mbigusabye mbikuye ku mutima ubwa Yesu Kristo umwami wacu, amen. Amen. Nzovu uravuze ngo ngazi ubwenge, we ntabwo uzi. Njyewe Nyarudindiri we nta bwenge uzi. Uvuze ngo Nyarudindiri we ngazi ubwenge, we ntabwo uzi. Nyarudindiri azi ubwenge. Umuntu umunyamakuru ashobora guha amafaranga yo gutega akaza n'amaguru. Reka reka. Ariko Nyarudindiri ubara nabi. Reba nk'uwo waguze iyi nkweto iguhenze, iyo uyigendesheje n'ibirenge isaza vuba. Oya nta kibazo, Imana izameze. Nyarudindiri zahora uzi ko afite telefone 6. 6. Ubushize yagendanaga toronovisi avuga ngo n'umukasi, avuga ngo nahura n'ibisambo ngo yabanza ngo bamutwara amatelefoni ngo namaze guhemukiramo nka bangahe. Nyarudindiri ko muri azi ubwenge. Nyarudindiri hari umuntu yabasha kwe? Bagiye kumwaka amatelefoni. Shabye Nyarudindiri uba ufite imbaraga? Ninde nyewe? Wakwifasha umuntu? Aha, ntudusuzugure gutya rero. Oya ntago nkusuzugwe, ndibaza ufite imbaraga zafata umuntu kabisa agiye nko kuguhemukira ukamutsinda. Umvaga. Ariko buriya rega, buriya uca munsi y'amaguru akaguhenura. Akaguhanura. Ubwo se umuhenuye? Ntabwo umenye igihe yamaze kuzigutwara akirukanka. Ariko se impamvu ugenda na telefone 3 waza ugenda nimwe? Zose warebye iyi ngiyi zihenze. Nkamera neza wese wese. Viyuzi zigucike rero. Uri viyuzi zigendera? Zigenda n'amaguru na content. Na content yigendera. Dore nayiguze ejo. Zazize zageze. Zirahari nazo. Ariko nyamara ducunge menye ucuruza amatelefoni yasubiza. Acuruza? Shaze telefoni nanjye natinye gutunga amataci. Ureba? Ese nzo buya indi wowe ihe. Iri mu rugo. Oya we ma we. Ntacyo kiri. Cari. Bahita bakindisha mama na wamuteshe mbe nyungujyana. Wabasigiriye telefoni. Oya ngo bamwemereye umuceri. Kwirayidi ntawe wabonye. Nawigeze numira. Ya numira nari kugenda rwose nka ubuye. Nzovuka atagutumiye kandi ngo hajye witwa gute Nzovuka? Abdul Karim. Ariko ibyo byarangiranye n'irayidi. Ubu nitwa Bahizi Venuste ndi umugaturika. Kiragiye nuko twe tugiye kuvumba umuceri tukavuga iti reka twambara amakanzu tuye kwivumbira umuceri na yakamwa. Kandi koko mwarawuvumba. Twarawuvumbye sha. Ariko wari uryoshye. Ako wari umuceri koko. Uhita witwa Abdul Karim. Ariko ubu nakomeje kuba umugaturika nitwa Bahizi Venuste. Burya witwa Bahizi Venuste? Nzampindura amazina ngiye kwivumbira umuceri. Naho ngiye Imana inzana hano muri hoteli nka wigurira. Nyarudindiri we ngo yaje kugura umuceri hano. 18,000 kandi akawujya wenyine. Sha 18,000 Nyarudindiri yabivanayo koko. Iyo uza tukakuvumbya se. Babitinze. Uyu ngo na afande nahorana amafaranga. Aha. Reba nanjye tudukwe tunatuguze ejo bundi. Mfite izindi naguze z'umuhondo zigendanye na myenda yanjye y'akazi mu by'umuhondo. Urumva rero ndi umuntu uzanisha. Urajanisha? Ndajanisha. Kujanisha ni iki? Kuzanisha no kujyanisha. Kujanisha no kujyanisha birasa. Kuzanisha. Ni icyongereza kuzanisha. Icyo ni icyongereza se? Kujanisha. Kujanisha. Ngende uva kujanisha icyo bishatse kuvuga kujanisha ushobora kuvuga ngo iki n'iki iki ibyo twakorera kubyiga no kugereranya. Ukavuga itenda nka 20% ibintu nk'ibyo ngibyo. Nzavuga andi makuru se? Amakuru ari meza. Ubu ngubu Sodoma ntuherukayo noneho? Sodoma narahakati. Ako ngo wabonye manager w'umukobwa noneho? Manager w'umukobwa. Manager w'umukobwa. Manager w'umukobwa naramubonye ariko nawe ntago turimo guhuza neza. Harabura iki? Ndashaka kumuhagarika kuko ni wa muntu utamanaginga neza mu gihe akagombye gushaka akazi ngo dukore aba yigiye mu zindi gahunda ziwe. Rero niyo mpamvu ndumva habura nk'ikimwe kimwe amasezerano twagiranye ahitarangira niba ngombwa nzimanaginga cyangwa mbe nashaka undi ariko nzimanaginga cyangwa yarakwimyesha uzimanaginga ubusingi sinimanaginga ubuso naje ndikuza muri hotel kugura gutekesha agakoko n'umuceri ari manager mfite uri kunyobora ngo cishwa hanyuzwa hanga icazwa hariya icazwa hangaha genda hariya oya. Subwo waje ngo kurya umuceri tekesha agakoko n'umuceri agakoko n'umuceri abanyandi tuvugisha ukuri bira biryo uramutse ubiriye warwara inzoka mwice nka bijya nyine ariko warwara inzoka warwara inzoka. Ese Nyarudini umuceri uribwa n'abantu batanu ujya wenyine ukoma? Mfata ndawicarira da nta nubwo ndajya ariko ndacyafite inzara yo mu magufa. Sha uwo muceri ukaba wawumara uramutse uwumaze. Ariko ndi mu nzu yanjye bwite mfite abapangayi bama ku kwezi ukwezi kugera bama amafaranga y'amazu yanjye nibwo nzatangira mvuga ati nese Nyarudindi urateganya kubaka ayo mazu gihe ki? Urateganya kuyubaka gihe? Noneho mu ntego yanjye nkagira ute? Mu mujyi wa Kigali se? Nkagura seti ya paseri 3000. Ngo iki? Sentitezeri. Sentitezeri. Ya paseri ifite paseri 3000. Ntabwo senti. Senti ya indi bacuranga mu rusengero. Bakubita gutya? Ya paseri 3000. Igura 1,600,000. Nayo ibazize mu mujyi. Nyuma nongeye nsaka ndi nanone. Mite nshinga setidiyo. Nitsoramo indirimbo zanjye. N'abahanzi baze basohora indirimbo. Umuperedi usa nge muhemba. Umuki? Umuperedi usa ukora indirimbo. Cyangwa indi? Umuperedi usa. Peredi usa ukora indirimbo muri studio. None nkajya muhemba ayo munsi yankoreyeho. Ukajya umuhemba ku kwezi? Oya, nkajya muhemba kuko yaba ari umunyabiraka. None se Nzovu yari yakubomoza se? Muri za ndangamirwa. Oya, nubwo abatari indangamirwa, ndetse nge nuko ko njya mu ndangamirwa gusa. Nubwo aba ndi mukobwa usanzwe, umuntu akubomoje kibazo. Mukobwa usanzwe, utari indangamirwa. Utari indangamirwa. Ariko akakubomoza. Akanjyana mu ndangamirwa. Aba muri Sidama. Nyamanza kujyana y'umukobwa. Nzovu arashaka kukubomoza. Arankunda abakobwa. Ubona bagukundira iki? Kubera ubwiza n'igikundiro Imana yamaye. Reka reka. N'ubudahangarwa n'inyenyeri n'igitinyiro. Ntabwo ari uko mfite amafaranga. Ahubwo mfite igikundiro Imana yanyihereye. Buriya mubona Isheri Mbonye abakobwa baramukunda, bamukundira amafaranga. Ntabwo bamukundira iki? Ntabwo bamukunda ubwiza nk'uko njye bankunda. Niyo mpamvu nza kukujyana kukubomoza rero. Nanjye usanga bambwira ngo ariko rero natera Nzovu zakujyane ku ndangamirwa muri Sodoma. Ubomore. Igihe nabahaye nomero zifata umugore wawe bashaka kukubaza kukubwira ukuntu uzajya unjyana mu ndangamirwa. Arakora neza se? Harakora? Iwawe harakora? Muri Amerika? Nzajyayo ufite ari umuzungu ujyanyeyo. Imana yabwiye ko nzajya muri Amerika. Fiyanse umuzungu naza ari uzajyana muri Amerika. Reka reka. Ubwo umunyabwenge yahisemo igice gusa. Umuzungu niwe uzamujyana muri Amerika. Nzurira indege ari umuzungu ujyanyeyo. Ese Nzovu ibyo bintu wabisobanukiwe? Nabisobanutse. Yavuze ngo azajya muri Amerika ari umuzungu umujyanyeyo. Muri Amerika nyine urumva aho ashatse kuvuga ni kwaje kwa Paul. Umuzungu ngo niwe uzamujyanayo. Ku buryo umuntu akujyanye mu ndangamirwa. Kwaje. Ariko wazaje koko nzakugurira nta. Kwaje kwa Place wahamenye. Arega nubwo turi bagufa ariko tufite ubwenge Imana duhaye. Ariko izi telefone Kwande? Kwa Defisi. Defisi ni he? Muri office. Muri office mu majyepfo. Njyewe Imana mbwa ko nzajya muri Amerika. Ibyo mu majyepfo ntabyo. Mu majyepfo ntabwo ukorerayo. Naka Imana imbwira muri Amerika. Zava muri iki gihugu cy'u Rwanda njye muri Amerika. None se wumva uzashaka ryari? Ntabwo mbizi. Ntabwo mbizi ariko Imana irakizi. Imana irabizi. Wowe ntabyo se. Imana yaguhaye yakubwiye ko umuzungu ese wazihanganye n'umwirabura ukamubomora. Iryo sezerano Imana yaguhaye ry'umuzungu. N'abaranga kuri iyo hoteli baba banshaka babakobwa barankunze. Abakobwa baragukunze. Bahari muri iyi hoteli. Nyamara reka nkubwire. Barankunze umwe kaza. Ngiye kuzashaka ibitovu nkubite ibitovu nkugangahure ube muzima ubundi urarwaye. Ahubwo uzabwire nakutujijisha. Uzabwire za ndangamirwa zizankubita imitovu. Ibitovu ni ku buryo ibitovu iyo cyane cyane ku muntu ku bakobwa bavuga ngo baba barwaye intinyi, ku bagabo ngo baba ari ikiremba. Nyarudindi ni ikiremba. Oya ndi muzima. Ntabwo uri muzima. Ubuse naba nawe muzima akobwa akanyirukaho. Ese Nyarudindi kukwiruka herega no gukora ni ibintu bibiri bitandukanye. Wari wumva wabishatseho n'umunsi? Oya, hari umunsi ujya wumva wabishatse. Inde? Ndi muzima. Nyine wowe ujya ubishaka. Ndi muzima. Ndakubaza ujya ubishaka. Ndi muzima gusa ibintu ngiye nkubwiye ko ndi muzima ari iki? Moteri irashitwa. Moteri yawe igigire kigashi. Iki urimenya? Wowe. Ni wowe wimenya. Hari umuntu wari wabomoraho se? Navuka sinzi iyo biva n'iyo bijya. Njye ni ukuri pe, urarwaye. Ni ukuri pe. Njyewe niturangiza ikiganiro. Baba bavuga ngo nyadendere ubujijisha, ngo rero ngo wavuka, njye mvugisha ukuri sinzabesa n'imbere y'Imana. Sinzi iyo biva n'iyo bijya. Ntabwo urabomora kuva ubaye. Oya. Ariko Nzovu arenda kukubomoza. Oya ndamubomoza. Uri muzima. Turangiza ikiganiro turatega moto tujye Sodoma. Ngenda nishyure 2. Wishyure abakobwa nibo bashaka kumpa amafaranga. Wangenda kugurira. Oya Nzovu arashaka kukugurira. Oya ayo wayama nkajya umuceri. Wewe ntabwo ushaka ko bakubomoza? Ntabwo ndagereka. Sindarya umuceri. Iyo umaze kurya niho wabomora. Akubisemo akayibyutsa. Akayishitura. Agasinda. Inye? Agasenda. Agasenda. Urashaka kubanza kurya umuceri n'urusenda kugira ngo kayibyutse. Bizaza. None tubononeho mama uvuga buti. Mwarimu kuvuga ngo umwana ne gukora ngo kubera metero Nzovu nimba yabuze nge simari. Oya urahari rwose. None se. Adahari nge ndahari. Kandi ikindi mbabwire metero Nzovu arakunzwe. Baba bamumbaza. Arakunzwe. Mugacubamwo se? Oya hose baba bamamagara. Wewe urakunzwe n'ikigiye. Reka nzaza mugacubamo. Nge nakubwiye ngo nongeye kukubomoza. Nimba bikunani. Dore nibyo bari bukwangire none. Uzambomoza. Azakubomoza. Yandangira umuntu niketsabamo umukobwa nge kubomora. Babayo. Abakobwa babayo mutuye hari utuye mwikaritsiye se mwikaritsiye barahari ariko ntabwo ari muri Sodoma. Ese Nzovu ku munsi wabomora nka kangahe? Hange hanige nangize icyumuntu abomoke kige mba numva mfite imbaraga. Hari igihe se ujya wumva udafite imbaraga? Ese Nzovu wararamuka bari kuri ukavayo nta kintu? Nta kintu. Winywera inzoga urimo kujoyinga urimo kuganana n'abantu kawavayo uri kujya kwiryamira. Ako Nyarudindiri yambwiye ngo arashaka kukwatuza ugakiza. Indi? Nyarudindiri ndarenga. Ahubwo uko yari ameze mbere ntabwo ariko akimeze ahubwo mbese ibyo yirukagamo ntabwo akibyirukamo cyane. Niyo mpamvu benshi bamumbaza. Ari gukundwa rero ibi by'indangamirwa ntabwo akibijyamo cyane. Inzoga ntabwo akibijyamo cyane. Hano dufite iminota mikeya, tugiye gusoza. Ariko turaza gusoza usengera Nzovu umwatuze. Nese ndamusengera kangahe? Nigeze no kumusengera. None rero amasengesho ya Nyarudindiri menya atagera ku Mana. Yese aheruka gusengera ya kamwana ngo kuzajya muri Amerika. None ejo bundi ya kamwana yasimbutse igipangu cyo muri Croix Rouge duhita dukubitana ya Sodoma. Urumva amasengesho ya Nyarudindiri nimba atagera ku Mana simbizi. Rero kuba nyatuze ntabyo nshaka. Ntabyo ushaka? Ntabwo ushaka ko Nyarudindiri akwatuza? Oya. Nyarudindiri uracyaririmba? Nigeze kumusengera ariko. Nyarudindiri uracyaririmba? Nabireka se. Ngaho duterera akaririmbo gatoya. Turi hafi gusoza reka ngo. Izo telefone zanjye. Yewe iki kirahuri. Humura. We byihorera. Humura nta kibazo. Oya humura nta kibazo. Turebe muri kamera. Nose ko watwegereje n'utukamera nuko dukamera umutwe wonyine. Yava dusoze we. Ariko mana yanditse yewe aha. Twagiye. Umwamalaze, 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 umwamalaze. Yemwe bantu mwese nimwitegure, Yesu ibirenge bye biri mu nzira. Nimwiganigaga byanyu bigishoboka, nimumwegere vuba kuko umwamaraje. Yemwe bantu mwese nimwitegure, Yesu ibirenge bye biri mu nzira. Nimwiganitaga byanyu bigishoboka, nimumwegere vuba kuko umwamaraje. Nimuvuge ubutumwa mumwamamaze, mwizere mukiranuke kuko umwamaraje. Nimuvuge ubutumwa mumwamamaze, mwizere mukiranuke kuko umwamaraje. Ubutumwa tuvuga dore nibwo bwa nyuma, uwumva niyumve, uwanga niyange, nyamwanga kumva we niyanze nukubona, uwumva niyumve vuba kuko umwamaraje. Ubutumwa tuvuga dore nibwo bwa nyuma, uwumva niyumve, uwanga niyange, nyamwanga kumva we niyanze no kubona, uwumva niyumve vuba kuko umwamaraje. Nimuvuge ubutumwa bwe mumwamamaze, mwizere mukiranuke kuko umwamaraje. Nimuvuge ubutumwa mumwamamaze, mwizere mukiranuke kuko umwamaraje. Nimuvuge ubutumwa mumwamamaze, mwizere mukiranuke kuko umwamaraje. Mwizere mukiranuke kuko umwamaraje. Mwizere mukiranuke kuko umwamaraje. Mureka dusoze ikiganiro cy'uyu munsi. Akabuno ke karakomeye. Uni kazazaho ibisebe. Kazazaho kentusi. Kentusi sha. Erdini. Urakoze cyane. Ugiye kutubwira ijambo rimwe wabwira Nzovu. Nta jambo rimwe wumva ufite ku mutima wabwira Nzovu. Icyo namubwira Nzovu. Abimenye neza muri iyi minsi arakunzwe. Ahubwo yirinde kujya mu ndangamirwa cyane. Kandi yirinde no kunywa inzoga cyane. Ugenda uzireka gake gake kuko baba bakumbaza, ariko kugira ngo uzafate phone. Noneho ugiye guhaguruka, sibyo? Ufate ku mutwe wa Nzovu umusengere, umuragize Imana, Imana imukure izo ndangamirwa, ibintu byose. Haguruka, telefone uzishyire ku ruhande, usengere Nzovu, umusabire umugisha ku Mana, umwifurize gukizwa ave mu ndangamirwa. Oya, ndetse uko byamvuyeho, ibyamuvuyeho. Nusoza Nzovu nawe aragusengera dutahe. Mutuze dusenga. Mwami Yesu mu izina ryo kungoma, turagushimira twembaze koko abanye natwe kuva mu ijoro ryakeye kugeza amasaha. Mwami waturinze imyuka mibi mu izina ryawe Yesu, waturinze Mwami imitego Satani ateza mu nzira, waturinze impanuka zose Mwami databuza yitwaze mu muhanda irimo Mwami databuza imodoka nyinshi. Kandi Mwami ndagushimye kuko watugezeza aha ngaha, ndagushimye Mwami kuko nongeye nkahura na Metero Nzovu. Mwami Yesu we, nize ko uri kumwe na kandi uri kumwe igikundiro cyinshi cyane. Ngaho Mwami ndamusenge Mwami Yesu urakoze. Yesu ni wowe ugomba kumuhindura Mwami, akareka ubusambanyi, akareka inzoga Mwami, akajya mu murimo wawe nyagwa ku ngoma. Kandi Mwami ndagushimye kuko ugenda umuhindura gahoro gahoro. Waravuze ngo tubwirize guhindura n'ukwawe, ngaho hindura umutima we Mwami nyagwa ku ngoma, umutima wabaye nk'ibuye Mwami Yesu uhugarure neza, uhugire uworoshe ukwakire Mwami. Nizeye ko kumwe nawe kandi witeguye kumugira neza, kandi nanjye witeguye kungira neza, kandi witeguye no kuzama amayituba akiri hasi. Mwami amayituba duhamagare, Mwami tubahe ibiganiro, kuko nibyo wadushizemo Mwami, niko kariba wadufukuriye tugomba kunyweramo, nawe uzaza ku ruhande ngo agasibe. Uwiteka we urakoze, nize kuri kumwe natwe, ndambaje mbize mu izina rya Yesu urakoze, amen. Ahicara nawe na Nzova gusengere sasa tutahe. Mana ushobora byose, Mana nkunda, Mana ni wowe ugena byose, ni wowe uturinda, kuko nta wundi wakurinda. Ntabwo bavuga ngo dufite abasirikare baturinda, nubwo kandi abasirikare twaba tubafite, nawe Mana ushobora byose niwe musirikare mukuru. Mana nkweretse Nyarudindiri, ujye umurinda imitego mibi, abashaka kumugira nabi. Mana inzira baba barimo Nyarudindiri ujye umucisha mu yindi nzira, ntagahure nabo. Dore afite amatelefoni 3, harimo abayashaka abagira gute bashaka kumuvutsa ubuzima bwe bamwambuye amatelefoni. Kandi Mana isezerano Nyarudindiri wamuhaye Mana yo kuzashaka umugore w'umuzungu, Mana nubwo bavuga ngo isezerano koko riratinda ntirihera, irya Nyarudindiri rwose ndamukweretse Mana, iryo sezerano nubwo rizatinda ariko uzamuha umugore w'umuzungu, kuko mu mutima we cyangwa nubwo afite iryo sezerano arashaka umugore w'umuzungu. Abirabura abanyarwanda baramukunda, abantu bose bamufite igikundiro, yarabakatiye Mana, yarabakatiye Mana. Nkweretse Nyarudindiri aho acumbitse Mana, uzamuhe inzu yiwe yo kubamo, kandi Mana ushobora byose Nyarudindiri ntazigere abura icyo kurya. Mana ujye umuha icyo kurya, ndetse abe yaha n'abandi badafite ibyo kurya. Mana mu rugo rwa Nyarudindiri ntazabure ibyo kurya. Ndamukweretse ku bwa Yesu Kristo umwami wacu, amen. Uretse dusoze azansana, reka tubashimire abantu bari bakurikiye Wisdom TV Rwanda. Nzovu arimo araguruka cyane. Nyadini wakoze cyane, wakoze cyane. Dusubire mu biganiro byacu by'ubutaha. Abantu bakomeze gukora subscribe, bakore like, share and comment, kugira ngo dukomeze kubana no mu biganiro byacu by'ubutaha. Baguhamagare kabisa, baguhereza akazi. Nzovu nawe reka tumushimire Nzovu nawe kubw'umwanya mwiza yatanze kugira ngo tubane mu biganiro byacu. Dusubire ubutaha. Ni Fred nawe ubutaha.